iyo ubyaye umwana ugira ibyishimo utari warigeze kugira mbere. Utangira gutekereza uburyo ubaye umubyeyi, uburyo uzarera uwo mwana agakura, ariko ni ryari utangira gutekereza uburyo uzamuremamo umuntu ukomeye w'umuhanga ufite indangagaciro nziza, wubaha Imana n'abantu, ukurikiza amahame n'amategeko y'umuryango mugari. Inama iruta izindi ku babyeyi ni ugutangira gutekereza ku ishuri ryiza abana bawe bazigamo. Ishuri nka La Divine International Christian School. Hano umwana wawe azamenya kuvuga neza Igifaransa, Icyongereza n'Ikinyarwanda. Aziga ikoranabuhanga. Aziga integanyanyigisho yo mu Rwanda na mpuzamahanga. Azamenya gusenga no kubaha bose. Azamenya gukina imikino itandukanye n'imyidagaduro inyuranye. Azamenya umuco nyarwanda n'indangagaciro zikwiye. Byose abikorerwa kiri muto cyane, kubera ko La Divine International Christian School ni ishuri ry'inshuke n'iribanza. Amasomo ahabwa abana abashingiye ku ndangagaciro zigenga uburezi bwa Gikristo, zitibanda ku guha abana uburezi bwo mu bitabo gusa, ahubwo bwibanda ku ndangagaciro zo kubaka umwana mu marangamutima, mu buzima bwo mu mutwe, mu mibanire n'imyizerere. Izi ni indangagaciro ziremo umuntu wa nyawe ushobora kwihangira imirimo kandi akazafasha abandi. Abana biga hano bajyanwa ku ishuri n'imodoka z'ishuri zibakuraho batuye zikabageza ku ishuri zikanabacyura. Bahabwa ifunguro rya mu gitondo n'irya saa sita. Hamagara 07/83/24/38 cyangwa 07/83/59/61. Niba ukeneye kwandikisha umwana, ushobora no kugera ku cyicaro cy'ishuri i Kanombe mu kagari ka Busanza ahitwa kuri antene. Umanuka ku gipangu cya Air Force, wamara kukirangiza ugakati ibumoso ugahingukira ku ishuri. Ubu turimo kwandika abana bujuje imyaka 3 na bujuje 6 y'amavuko. Mu cyiciro cy'incuke ni ukuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu, naho mu mashuri abanza ni ukuva mu wa mbere kugera mu wa gatandatu. Dufite abarimu bari ku rwego mpuzamahanga bigisha integanyanyigisho yaba iy'u Rwanda ndetse na mpuzamahanga.